Yes, reka nongere kugusuhuza kandi nkwifuriza amahoro y'Imana ndetse no kugubwa neza nshuti wowe mukundwa ubana natwe umunsi kuri makuru ndetse nibiganiro tubategura ndetse tukabagezaho umunsi kuwundi ni byinshi cyane twibandaho tukarebera hamwe ibiriho biravugwa hani wacu mu mupira w'u Rwanda mu nguni zigiye zitandukanye tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite niyo mpamvu umwanya nk'uyu nguyu ugiye kuntiza iminuto yawe mike ya cyane tukaza kuba turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye biriho biravugwa muri iyi equipe ya Rayon Sport ni byinshi byakomeje kugenda bitangazwa muri iyi equipe arimo makuru menshi cyane gusa hari umukunzi wacu watwandikiye mu bitekerezo ati ese mutubyire Charles Bare Tamale ndetse na Ujira ngo bimeze bite twakomeje kugenda tubigarukaho ariko harandi makuru mashyashya amenyekanye umunyezamu witwa Simon Tamale ntabwo akije hano mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo ari buzane na bagenzi babiri Ujira Joachim ndetse na Charles Bare biteganyijwe ko bari bugera hano mu Rwanda nyine kuri uyu wa kane muri iri joro nyine ryo kwa gatatu rishyira ku wa kane nta gihindutse Simon Tamale byamaze guhinduka telefone ye ntayiriho ngo yaba yaratakaye burundu ngo yaba yaragiriwe nabi byose tugiye kubirebera mu gatano kuri gatano na makuru amenyekanye na makuru Verite TV ije kumenya ku isaha isambiri nigice za nijoro ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa mbere niho aya makuru ageze kuri Verite aturutse muri bamwe mu bantu bakurikiranira hafi amakuru yo muri Equipe Sport ndetse tunagerageza kubaza indani tuza kumenya ayo makuru turaje tubibavire imuzini muzingo tubabwire ngo bimeze bite nkuko byakomeje kugenda bitangazwa ahantu henshi hagi hatandukanye hari team news ziri muri equipe ya Rayon Sport byose ngiye kubavira imuzini muzingo na makuru ni ingingo ziremeye cyane tugiye kurebera hamwe ariko nanone hari indi nkuru abakunzi ba Rayon Sport bari kumva kuri mukeba wayo bagakomeza kugenda bicinya icyara nayo tugiye kureba amwe gatanu kuri gatanu gusa kujya ubana natwe nta cyorohejwe nka byo rwose nta mafaranga bisaba yukureba munsi ya video ugakanda kwiyo buturi munsi ya subscribe ubundi ukazajya uwibanira natwe munsi ku wundi kinini nanone kandi niba ushaka kuzajya ukurikira amakuru kandi mu bambere urajoininga groupe ya Rayon Sport cyangwa se groupe ya Verite TV unyuze muri description y'inkuru abona mu link ya groupe uyikandeho maze winjire cyangwa se ahuca wandika ubutumwa kuri iyi nkuru utangiye igitekerezo kuri inkuru abona ho link twapininzeho uyikandeho winjire kandi ibitekerezo byawe nuharenga utanze igitekerezo cyo kuko nacyo kirayobora kandi murabingenzi cyane reka duhere kuri iyi nkuru abakunzi ba Rayon Sport bari kumva bakicinya icyara kuri mu keba wabo APR Football Club dukomeze mbavira imuzini muzingi bya Simon Tamale bivugwa ko yagiriwe nabi hara mu gihugu cya Uganda byo bikaba bitumye atakije atazana na bagenzi be Ujira ndetse na Charles Bare reka ntagire nkubwira ko rero utageza mu APR Football Club asatiranyuze ku mpande apam asongwe bemoro azamara ukwezi n'igice hanze y'ikibuga kubera imvune abakunzi bari bari kubyinira ku rukoma ni nyuma y'imvune rero yagiriye ku mukino wa kabiri w'itsinda B rya Mapinduzi Cup APR Football Club yatsinzemo juku ibitego bitatu byose nyine kuri kimwe hari nyine reka nkwibutse ko hakiri kare nyuma y'igitego cya mbere apam yaje kugira imvune ndetse ahita asohorwa mu kibuga uyu mukinyi ukomoka muri Kameruni ari mu mwaka we wa mbere muri equipe ya APR Football Club akaba kubera iyi mvune agomba kumara hanze y'ikibuga hagati y'ibyumweru bine ndetse na bitandatu niyo makuru twaje kumenya apamu asongwe bemol wagowe no kubona umwanya wo gukina kubera ko umutoza Thierry Forge atamugiriye icyizere cyane bivuze ko rero azagaruka mu kibuga mu cyumweru gitamwe ko byakomeje kugenda bitangazwa nyuma ya APAM asongwe bemol iyi ekipi ikaba yaravunikishije na rutahizamu wayo ngenderwaho Victor Mbomacu kuwemeka imvune yatumye adakina umukino wa kimwe cya kabiri basezerewemo na Malandege Football Club hakunzi ba Rayon Sport baravuga bati APAP asongwe bemol yari yagarutse muri forume ti yaragiye gutangira korogana ibyo bikaza gutuma abareyo twisanga habi cyane gusa nyine ibyago kuri mukeba kubakeba biba inyungu ku ruhande rumwe gusa reka twe dukomeze n'izindi ngingo ziremereye cyane zo muri ekipe yambara ubururu n'umweru we reka duhita twinjira mu ngingo ziremereye cyane
ariko nanone banza ukande subscribe ubundi tujyane neza kugira hatagira nakamwe kagucika utera gatebe neza umenye ngo ibya Simon Tamale ngo bimeze bite. Mu minsi yasize hakomeje kugenda hacicika no makuru agiye atandukanye mu bitangazamakuru ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport bwaba bwakuye aba basore bo muri batatu Charles Bare Ogiera ndetse na Simon Tamale ngo telefone zabo ntizicemo ntabwo bose babahamagaye ngo telefone ntizicemo aba batatu babiri barabahamagaraga telefone zigacamo reka mbisobanure neza n'ubwa mbere mugiye kubyumva Ogiera phone yacagamo Charles Bare yavuganye na Rayon Sport ahuko bakuye nimero bakayibura burundu neza neza aho kubakajya benforuma amakuru y'uyu mukinyi na Ogiera ndetse na Charles Bare ni Simon Tamale. Simon Tamale ngo ntabwo ari buzane nkuko byamaze kugenda bitangazwa na Ogiera ndetse na Charles Bare ngo yagiriwe nabi ngo yaba yararozwe hari iwabo mu gihugu cya Uganda ngikitwa telefone igikoresho cye cyose cyitumanaho ngo kikaba cyarabuze ngariho kwivuza hari iwabo mu buvuzi bwa gakondo ngo bukomeye cyane ngo bariho kumukoraho ryake ngiyimyuka mibi ngo yagiriwe nabi ngo yararozwe mu buryo bukomeye cyane hariya mu gace kiwabo ngo akabamerewe nabi cyane bagenze ngo bakaba bavuze ko rwose bo batari buzane nawe ngo ko ariho kugenda yivuza. Ese ibi bimeze bite ngo nyuma yaho nanone kandi hamaze kumenyekana amakuru ko ekipe Rayon Sport yasinyishije undi muzamu witwa Kadida Ndiaye ngo ntago byashimishije uyu munyezamu Simon Tamale ngo koko Kadida Ndiaye ngaje kuba umuzamu wa mbere ntaje kuba umuzamu wa kabiri ngo bikaba byanarongereye ngo uburakari bukomeye cyane uwitwa Simon Tamale ariko amakuru ahari hamaze kujya hanze ndetse byanamazwe nabonye na bamwe mu banyamakuru bakomeye cyane banakomeje kugenda babigarukaho yuko rwose yamaze kuba ngo yarakorogewe hari mu gihugu cya Uganda ngo ntari buzane na bagenzi be abenshi bavuze ati Simon Tamale ari kudukina gakina ratinga aracyaryohewe na vacance rwose ariko ukuri nukwa nyirakure katuyifate ko yaba yarakorogewe nyine aba baramuteje imyuka mu bingo akaba ariho kugenda yivuza kugeza na n'isi sa ntabwo biramenyekana igihe uwitwa Simon Tamale ari bujye hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko nanone igihe Ogiera ndetse na Charles Bare batarashyika mu Rwanda nta mpamvu yo kwizera nabo ko bahari dukora iyi nkuru ntabwo bari bakahageza amakuru yahari yavugaga ko bari buhagere mu masaha ari imbere gatoya. Yes, ni byinshi biriho biravugwa kuri aba basore babiri. Ndetse n'uyu Simon Tamale, uwitwa Ogiera Joachim twari babwiye yarafite ngo offre ngo mu Buhinde, ubundi ngo ni mu Bushinwa, ariko Rayon Sport yaje kuvumura karagatego yari yatezwe kugira ngo ayiterekeza muri Police Football Club ngo kuko yo ngo yari yamuganirije basanga batabwira Rayon Sport ngo tugiye kujya muri Police ngo muduherezere rizirita ngiyibahe ahuko ngo baratekereza bati reka tuvuge ko dufite offer yo mu Buhinde ariko Rayon Sport ishize mu busesenguzi bwayo iyo ari ekipi kwifuza yandikira ekipi uvuyemo ati muduhe uyu mukinyi ntabwo manager cyangwa se umagent w'umukinyi ariwe wandikira ekipe ayisaba ko bari rizinga umukinyi akagenda kintu cyo cyatumye Rayon Sport ireba kuravuga ati bariho baradukina gakino amakuru ahari ngo yuko Police Football Club ngo yari yamuteye imboni bityo Rayon Sport iravuga ati wapiva ukina meza atatu nushaka uzagendera ubuntu ibyo byo kutubeshya ntitubikozwa ni ngutyo bimeze sinzi nimba umukinyi wifuje kugenda azahereza umusaruro ekipe ya Rayon Sport ikeneye gusa reka tukomeze tubihanga amaso twiverite TV turano kugira ngo tubatangarize mu minsi yasize mwandushinjaga gutabakorera inkuru za siporo ariko ntabwo tuzaza hano ngo duspectre nyine tuvuge ibintu bitari byo igihe nta nkuru zihari rwose ntabwo twaza ngo tubabeshye birumvikana mwahita mudutakariza icyizere were ni byinshi bigiye bitandukanye biriho biracicikana ku mbuga nkoranyambaga muri iyi ekipe yanyu ya Rayon Sport abakinyi bagarutse mu myitozo nayo ni inkuru kwako turiho turatunganya turayishyira ku murongo rwose nayo turaza kugenda tuyibatangariza
ni byinshi bigiye bitandukanye. Nanone kandi muri ekipe Rayon Sports ni ekipe igiye gukina umukino na Gasogi United. Ntibazi ngo umutoza w'abazamu ngo ninde, ntibazi ngo umutoza wungirije ubwo twakuraga iyi nkuru ntabwo yari yagatangajwe. Gusa kuri uyu wa kane amakuru Ngabo Robin yitangarije ngo yuko uyu mukino wazajya kugira rwose ngo umutoza wungirije ngo yamaze kumenyekana. Kuri uyu wa kane byitezwe ko ari umutoza wungirije ari buze kumenyekana, reka dukomeze tubitege amaso twe nuko twareshyaga duhiniya.